Aha ni mu karere ka Nyanza mu murenge wa Muyira. Ni mu kagari ka Gati. Mu rukerera rwa mu gitondo humvikanye inkuru itari nziza, ni inkuru y'incamugongo. Aho umugabo witwaga Minani Foroduwari waruzwe cyane ku izina ry'akajisho, birakekwa ko ngo yimanitse mu gisenge cy'inzu, maze akimanika mu kagozi akiyahura, bikaza kurangira ahasize ubuzima. Iyi nkuru yabereye mu mudugudu wa Muhaza. Bamwe mu baturage ngo babonye umurambo wa nyakwigendera, bahise batabaza inzego z'ubuyobozi ndetse ngo babwira n'umuryango wa nyakwigendera. Bageze kuko ngo basanga uyu mugabo yimanitse mu kagozi yapfuye. Yego. Umugore wa nyakwigendera agana na BTN TV avuga ko ngo kugeze amagingo atigeze amenye cyatumye umugabo we yiyahura ngo akore iki gikorwa kigayitse cyo kwiyambura ubuzima. Avuga ko ngo nta makimbirane bari basanzwe bafitanye mu rugo rwabo. Ko nyine yamanutse aza hano giye ngira ngo aje ku kazi nk'ibisanzwe, avuye mu rugo ngira ngo aje ku kazi nk'ibisanzwe. Ubwo rero nanjye naje kumanuka nje kureba ibyo kurya by'abana hano hepfo. Nibwo nahuye n'abantu haruguru aho mu muhanda, barambwira ati se uri mu muhanda urimo ugenda kandi umutware wawe byarangiye. Ndabaza nti se byarangiye? Ati byarangiye. Hano rero ko byarangiye, ubwo nyine ni uko nta kindi kintu narenzaho. Ubuzima busanzwe nta kibazo nari mfite, nta kibazo twari dufitanye, nta na kimwe. Kuko impamvu nkubwira, ndafite abaturanyi ku irembo, ndafite abaturanyi hirya, ndafite abantu benshi rwose wababazana hano. Gusa ariko avuga ko mu minsi yashize ngo umugabo we ngo yakundaga kumubwira ko hari amajwi amusaba kwiyahura, cyane cyane ngo kwimanika mu kagozi cyangwa se ngo agashaka imodoka ikamugonga maze ngo ikamwambura ubuzima. Ibi ni nabyo bamwe mu baturage batuye muri aka kagari ka Gati nabo bavuga ko ngo uyu muryango warubanye neza n'amakimbirane yarangwaga mu rugo rwabo, bakibaza impamvu uyu mugabo yiyambuye ubuzima akiyahura. Umugore wa nyakwigendera ndetse na bamwe mu baturage batuye muri aka gace bavuga ko ngo ubundi Minani Foroduwari yari asanzwe ari umurokore asengera mu idini rya ADEPR, nyuma ariko ngo yaje kubivamo ubundi ngo ajya kwinywera kamanyinya. Muri iyi minsi ngo inshuro zigiye zitandukanye yahoraga yasinze ku buryo bukabije cyane. Abaturage ndetse n'umugore wa nyakwigendera bagakeka ko inzoga yari amaze iminsi anywa arizo zazamuteje kwiyahura maze ngo akiyambura ubuzima. Yari umwa ADEPR ariko nyuma aza kugenda aguteshuka akarya mu nzoga. Kandi ari ukugira ngo yiyahure ntabwo njye napfa kuyimenya, ntabwo napfa kuyimenya. Gusa amakuru ni uko yamanutse Muhira n'akagare, aramanuka agera hariya Muhira iwiwe, igare arariparika nyine nk'uko n'abantu bose babibonye aha ngaha. Arangije inkweto azikuramo bajya mu mugozi arimanika. Muri iyi minsi yajyaga aca amarenga ukabona yuko byanze bikunze agomba kuzimuka. Nta marenga yacaga yari ayahe? Agaca amarenga ngo agiye kuzimuka yigende, abandi akabaganiriza ngo agiye kuzajya gukorera ikibungo. N'ayo marenga yacaga akatubwira ko afite ngo amajwi amubwira ngo najye kwiyahura. Ku buryo mu minsi ishize ahamagaye na mushiki we aramubwira ati jyewe rero mfite amajwi ambwira ngo ninjye kwiyahura, ariko areje ari n'ejo bundi nindamuka mpfuye uzahita uvugana na ribu ubabwire yuko nta kibazo nari mfitanye n'abana, nta kibazo nari mfitanye n'umugore, nimba n'ubutanahagira bazaguhe telefone muvugane na ribu, ntihazagire unkorera ku bana, ntihazagire unkorera ku mugore. Aba baturage bavuga ko ngo ibyo uyu mugabo yakoze ari amakosa akomeye cyane yo kwiyambura ubuzima maze ngo akiyahura. Bakavuga ko ngo nubwo yaba afite ibibazo bigiye bitandukanye atari kubikemuza umwanzuro nk'uyu ugayitse wo kwiyahura. Bakomeza bavuga ko ngo muri iyi minsi hirya no hino mu gihugu bakunze kumva inkuru nk'izi z'abantu biyahura bakiyambura ubuzima. Bamwe bakavuga ko ari ibibazo bigiye bitandukanye biba byarenze umuntu bigatuma umuntu yiyahura. Hari n'abandi ariko bavuga ko ari shitani wamanukiye isi muri iyi minsi
kuko ngo usanga umubare munini w'abantu bakomeje kugenda biyahura ukomeza kugenda wiyongera. Abaturage bakagira inama abantu bafite imyumvire nk'iyo kwiyambura ubuzima yuko babihagarika bagategereza igihe cyabo kikazagera ngaho kugira ngo umuntu yihutishe igihe cye abikoreshejemo kwiyahura. Satani yamute yariyahura ntabwo yarafite amakimbarane n'umugore turaturaye. Nese ubwo njye nafata ibintu ngo ngiye kwiyahura ntabwo nakwiyahura rwose. Nakwemera nk'abaho ntabwo nakoye ntabwo ubuse twese ntitugire ibibazo. Yafashe umwanzuro mubi cyane. Yafashe umwanzuro mubi. Ni mubi kuko umuntu uyahuye ntazi ukuvunja. Ntazi ukira ubugingo buhoraho. Neza. Kuyahura ni icyaha. Inama nagira abantu ni ugutuza niyo wagira ibibazo ntabwo wakuyahura. Ibi byatumye umunyamakuru wa BTN TV agerageza kuvugisha umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Muyira. Ku murongo wa telefoni ntabwo yigeze atwitaba. Mu butumwa bugufi twamwandikiye yabusomye ariko ntiyadusubiza. Mu gihe yazatwitabira twazagaruka kuri iyi nkuru. Nyakwigendera Minani Forodwaridi wari uzwi cyane ku izina rya Kajisho, mu busanzwe yakoraga akazi k'ububaji. Bamwe mu baturage batuye muri aka kagari k'agati na n'ubu byababereye amayobera kuko batazi icyatumye uyu mugabo afata umwanzuro nk'uyu ugayitse wo kwiyambura ubuzima maze akiyahura. Umurambo wa nyakwigendera kugeza ubu kuri uyu munsi nibwo waje gushyingurwa. Byara amarira n'agahinda kenshi. Iyi ni BTN TV, njye ndi Mahoro Samsoni, ahandi ni mu kagari k'agati, ndi mu murenge wa Muyira, ni mu karere ka Nyanza, ndi mu ntara y'Amajyepfo. Uyu muturage aravuga ko yari yahawe inka muri gahunda ya Gira Inka Munyarwanda, nyuma ngaza kugenda ahura n'ibibazo birimo kuba ataragiragaho yikinga, ndetse ngaza kurwaza n'umwana we wakubiswe n'abagizi ba nabi bakamusigira ubumuga budakira. Ibyo byose rero ngo bikaba byari mubereye inzitizi zatumye adahita ziturira mugenzi we, gusa ngo nyuma yaje gutungurwa n'uko yambuwe ya nka mu buryo wavuga ko ari akarengane. Ubwo twaganiraga nawe tumusanze hatuye yatubwiye uko byagenze. Baduhaye inka, bamaze kuduha inka, ubwo abayobozi baraza badusenyera inzu kubera twari turi muri nyakatsi, bemera ko bagiye kutwubakira, twubaka icyo hasi umuganda gwazaga gukora, ubwo dutegereza isakaro turayibura. Yanka baduhaye ibirabyaye, yabyaye turi mu gasozi, ubwo biba ngombwa abayobozi bari bahari bati none nta kundi byagenda yifashishe kano kamasa ubone isakaro. Ubwo mbona isakaro, ubwo mba ngwajije umwana, umwana kamasa kari kahari kaba karamugwajije, abayobozi bari bahari barabizi. Ubwo noneho rero igihe kigeze ngiye kwitura nshimira umubyeyi wanje, nagiye kugura inyana, ubwo ndaza nsanga inka bayikuye mu kiraro bayijanye bavuga ngo sinituye. Kandi nari nagiye gushaka inyana kubera twari dufite amategeko gatwemerera ko tugomba kugura inyana tukitura. Narenganijwe n'aba bayobozi kuko bandenganyije bandeba. Agahinda mfite nako nambabarira nandenganure kuko nararenganye cyane. Bamwe mu baturanyi b'uyu mubyeyi nabo batubwiye uko byagenze kugeza yambuye iyo nka, mu buryo nabo bavuga ko budasobanutse neza aho musabira ko yarenganurwa. Naraje ngeze hano urabona turaturanye, nsanga inka ntayihari ariko yari yajya kuguranisha ikimasa n'inyana yo kwitura. Ubwo mbajije bambwira ko bayijanye hirya bayihaye undi muntu. Urebye harimo akarengane ndifuza ko yarenganuka. Turifuza ko yarenganuka iyo nka akayibona ikongerwa kamira umwana amata. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kabatwa, Kampire Georgette, yavuze ko iki kibazo yakimenye aho yasobanuye uko byagenze, kuko ngo uyu muturage yagiye arenga ku mabwiriza ajyanye na gahunda ya Gira Inka kugeza ubwo hafashwe umwanzuro wo kumwambura iyo nka igahabwa undi. Kuva muri 2017 rero urabona imyaka ishize uko ingana, kugeza uyu munsi ntago yigeze nibura aziturira mugenzi we kugira ngo amworoze nawe. Ku bijyanye rero n'ibyo avuga ngo ubuyobozi bw'akagari, mu by'ukuri urumva ntago navuye ku murenge ngo cyangwa ngo undi aturuke ku kagari ngo ajye gukurayo inka ya Gira Inka. Hari inama yigeze yemeza ko umuntu koko iyo nka imufasha muri ibyo byose avuga. Yagurishije inka ya mbere
kumakuru nje nahawe nago navuga ngo ni ibintu magazi yo kumakuru nahawe amafaranga arayakoresha ashobora kuba yaraguzemo amabati nibyo ubwa kabiri iyo nka irongerera byara nanone havamo amafaranga umwana we yari yabara mukoreye urugomo igihe bamukoreye urugomo nayo yarayigurishije ajya kuvuza umwana ejo abone mu kwezi kwa kabiri nabwo yafashe inka yindi yari iri mu rugo yari ikimasa nibwo komite yagira inka yicaye ifata icyemezo inka barayimwaka bayihereza umuntu uri ku rutonde hashizeho iminsi itatu ajya kugura inyana arangije aravuga ngo ako kanyana ngo nitugafate tugahereze uwo twahaye yanka yanka naho tuyifate tuyimusubize arangije wa mubyeyi we iyi nka imyaka irindwi imaranye yagiye iguha ifumbire umuntu uko kumaze imyaka irindwi we nawe ategereje kunywa amata kugeza uyu munsi dufate iyi nka uzanye tuyifate tubwe ngo akira iyi nka nawe nawe yorore urebe ko na mugenzi wawe yari kuyorora nyine igakura ariko ntabwo icyemezo cyafashwe na komite yagira inka bajya kuwaka inka n'uko wakoze amakosa kuba ugiye kugura indi nka kugira ngo use ugaragaze ko uri umwere n'ubundi nta burenganzira ufite bwo kugurisha inka wenyine niba ari inka yagira inka ni komite yagira inka ifata icyo cyemezo yuko inka igurishwa ntabwo ari we wiyijyanira mu isoko nuko bimeze ku kibazo icyo nakinjiyemo ndanabwira numva rero ubufasha bushoboka n'ubuvugizi bushoboka nzabugukorera ariko ibintu byo kurenga ku mabwiriza yagira inka ibintu byose iyo bifite amabwiriza agomba kubahirizwa Bamwe mu batuye muri aka gace baravuga ko bakurikije imiterere y'iki kibazo ndetse n'inzira byagiye binyuramo baravuga ko hashobora kuharagiye hazamo ruswa ndetse n'indonke dore ko uyu mubyeyi wambuye inka nawe avuga ko hari amafaranga yagiye asabwa na bamwe mu bayobozi bo mu nzego z'ibanze aha bikaba bisaba ko inzego zisumbuye zakurikirana neza iki kibazo Gaston Irembere BT